muri iki gitondo namarira n'agahinda mu baturage ba Mushaki bakomeje kugira ibyago byo kurashirwa amatungo inka zashize fare de serimura asumusubirizo gusa nanone umutwa wa Mventure ukomeje gukora akavuyo ku rwego rwo hejuru ku buryo ubu ngubu barangije gushinga imbunda akabaya na kawuto. Reka twongere tubasuze inshuti bavandi mwese mujyema kubana natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amoro y'Imana akomeza abane namwe muri gahunda murimo zitandukanye. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 23 Werurwe 2024 aho tuyogaruka ku makuru akomeye agezweho mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Amakuru ajyanye n'imirwano ikaze ikomeje kuba hagati ya M23 ndetse na FRDC mu gihe kandi kuri ubu bikomeje gutangazwa ko ibisasu biri kuraswa na FRDC byateje akaga gakomeye ahitwa i Mushaki mu gihe kandi ahitwa Karuba. Muri iki gitondo abaturage bakomeje guhambiruzwa bo bakaba ari guhunga nyuma y'uko bitangajwe ko mu masaha make FRDC giye kongera kuzamura indege mu bwoko bwa SU-25 bikabyahamuye abaturage. Ibi ndetse n'ibindi nibyo tugiyugarukwa mu buryo burambuye aho tugiye kuba twabagezwa aya makuru twifashe imboni yacu bwana Omar Shukurani aho ari butubwire kubijyanye n'ibiri kuba ndetse n'andi makuru atandukanye. Bwana Omar Shukurani wongeye waramutse neza. Mwaramutse Kigali turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu ni ku itariki ya 23 Werurwe 2024 Kigali mu Rwanda tugeze ku isaha ya 3 z'igitondo. Tudatinze ndagira ngo dusangize ku makuru y'ingenzi agezweho muri iki gitondo. Byifashe gute mu bice bitandukanye? Muri iki gitondo mu bice bitandukanye by'umwihariko amazi iminsi akomeza kubera imirwano muri teritwari ya Masisi n'amarira n'agahinda ku baturage. Harimo abari bahunze ku munsi w'ejo ubwo rwari rwambikanye Mushaki ndetse na Karuba, ariko nanone hari abasigaye mu mago yabo gusa bagasigara, inzu zabo zasenywe ndetse n'amatungo yabo yishwe ari menshi. Nibo rero bakomeje gutabaza bavuga ko FRDC ibamariye amatungo. Ni ibintu ubona yuko mu by'ukuri byateje impagarara ndetse no gusaba imbaraga nyinshi cyane umutwa wa M23 kugira ngo ukomeze kurinda aba baturage. Yego, ni imbaraga zikenewe kugira ngo abaturage barindwe. Umuturage agomba kuza ku isonga. Mu by'ukuri izi nka barazirasira iki? Kuko mu bakuru wampaye wambwiye uti ni ifamu y'uwitwa Museve Sendungu, urambwira uti ni ifamu kuri ubu ngubu yariyereye ku Mushaki aho inka nyinshi zamaze kuraswa nabo ku ruhande rwa FRDC. Urambwira uti bari bamenye amakuru ko hari umwe mu barwanyi ba M23 waba wazije gukoresha inama i Mushaki. Mu by'ukuri aba baturage inka zabo ziba zizira iki mu gihe abasirikare aribo bagomba kurwana? Ikiriho ni rwa rwango kuko nk'ibyo ngibyo birimo birakorwa cyane cyane n'aba FPR ndetse n'abazarendo, ndetse kandi ikindi ni ugukomeza ngo guca intege umutwe wa M23 ngo gukomeza nyine gufata ibi bice ndetse no gukomeza kwisanzura mu baturage. Ibintu ari kubona yuko umutwe wa M23 mu by'ukuri kwica intege bitazapfa gushoboka, kuko ubwo n'ejo nubwo wenda ayo matungo yangiritse ibikorwa remezo bimwe na bimwe bigasenywa, ariko n'ubundi umutwe wa M23 wirukankanye ikwarisiyo yose ku buryo hari na benshi bahasize ubuzima bo muri FRDC ndetse na wazareta. Yego, kugeza magingo ajya kubireba na wenda n'icyo abaturage bari gukora, ese wenda baba bagerageza kuba bakandikira nk'inzego z'ubuyobozi bazimenyesha amakosa aba yakozwe kugira ngo ibi bibe byahagarara cyangwa abaturage ntaho baba bafite bavugira? Urebye ntaho kuvugira naho kuvugira kubera yuko na za sosiyete sivile zari zimaze iminsi zivuga bisa naho zacecetse cyane cyane ahangaha amaze iminsi habera imirwano. Ibintu ubona yuko n'ubundi birikomeza gushyira akaga ku baturage ndetse bikaba bisa naho nta burenganzira bafite bwo kuvuga. Nta burenganzira bafite bwo kuvugwa baba babujijwe nande bwana Omar Shukurani? Biru
birumvikana nimba utakiye umuntu ntugire icyo ubona cyangwa se ntugire ubufasha ubona n'ubundi birangira umaze kubona yuko nta burenganzira ufite kandi nanone abo ba sosiyete sivile nabo baba banizwe n'inzego n'ubundi zibakuriye aho bajya kugira ibyo bakora bakabibabuza ubungubu hamaze iminsi hategurwa imyigaragambyo itandukanye ariko yagiye ikomwa mu nkokora n'ubuyobozi ndetse n'inzego z'umutekano rero urumva ntabwo byoroshye mu by'ukuri abaturage naho kuvugira bafite yego wambwiye ute muventura nayo yamaze gushinga intwaro ku musozi izo ntwaro nizo kugira zirinda abaturage cyangwa bivuze ko muventura amaze kubona ko itari buze gukomeza kwihanganira ibyo biri gukorwa na koalisiyo ya FARDC urumva ibyo ngibyo ni ibikomeje n'ubundi kubera muri ibi bice bikomeje kuberamo imirwano ndetse bikangiza abaturage hari agace ka Kabaya hari n'agace ka Kawundo bari bamenye neza yuko ngo ariho ibitero by'uyu munsi bishobora guhera muventura rero ikaba ishaka gukavaringa kugira ngo nyine abaturage badakomeza kubura ubuzima ndetse no kubura ibikorwa remezo byabo amatungo yabo n'ibindi bitewe n'ibisasu mu FARDC ikomeje gutera cyane cyane yuko hari hanamenyekanye yuko ngo uyu munsi hashobora no kuza gukoreshwa indege dore ko na za drone ntoya zitanga amakuru ngo zarangije kugera i Kinshasa yego ubwo rero nyine barangije gushyira ahagaragara imbunda barangije kuyitera mu misozi iri strategike kugira ngo babone uko bahangana n'urugamba rw'uyu munsi rushobora kuba dore ko akenshi na kenshi FARDC ikunda kugaba ibitero kuri uyu wa gatandatu mu rwego rw'uko ngo baba bazi ko babaye muventura benshi batajya barwana ku isaba ariko urumva byanga bikunda utabara ntabwo yabura kurwana niyo mpamvu barangije gutereka izo mbunda mu misozi yego kugeza ubu byifashe gute mu bice bigenzurwa na muventura by'umwihariko ibi bice muventura yafashe mu minsi mike ishize ndetse no mu masaha make yatambutse n'uwuhe mwuka uri muri ibi bice kugeza ubu ngubu bwana Omar Shukrani urebye mu minsi yashize mu ibyo yafashe mu minsi yashize byo bisa naho birimo umutuzo kubera yuko hashize igihe barangije gustabiliza umutekano barangije gutora no gushyiraho inzego zishinzwe kureberera abaturage aho bisa naho rwose ibintu byagiye mu buryo ubwo ndavuga nko mu bice bitandukanye bya teritwari ya Rucuru ahamaze iminsi hafashwe ariko nanone bice bigaruriye mu minsi ya vuba cyane cyane ibice byo muri teritwari ya Masisi aho bisa naho bigikomeye cyane kubera ko abaturage bamwe na bamwe ntabwo bari bataha ngo bagaruke abahunze bagaruke nyine ku kigero gishimishije kandi nanone biracyabasaba imbaraga mu gukomeza kurinda umutekano bitewe n'uko hari bamwe bo muri koalisiyo baba bakiri mu mayira bahunga ku buryo isaha n'isaha iyo baciyeho abaturage bari usanga babahungabanyiriza umutekano urumva mu by'ukuri biba bigikomeye yego kugeza ubu ngubu bikomeje kugenda bigaragara ko ibihugu by'amahanga bikomeje kugaragaza uko bibona ibintu unyemerere nsome ibijyanye n'iyi nkuru aho president w'u France Emmanuel Macron yagaragaje ahagaze ku bibazo by'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nta kibazo nta kibazo dore ko u Faransa bwo rwose buba bunafite uruhare rukomeye cyane muri Afurika y'Iburasirazuba ngira ngo urabiyo yego ni president w'u France Emmanuel Macron akaba yavuze ko ashyigikiye inzira yo gukemura ibibazo hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo n'u Rwanda binyuze mu nzira y'ibiganiro ibiro nibyo yatanga ibi bikaba byaratangajwe n'ibiro bya president w'u France ku munsi wo ku wa kane ku itariki ya 21 Werurwe 2024 ubwo yari amaze kuganira kugirana ikiganiro na president wa Angola John Lourenço usanzwe ari umuhuza hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo itangazo ryasohoye ryagiraga riti perezida wa Repubulika Emmanuel Macron yakiranye yombi umuhate wa perezida wa Angola mu gukemura ibibazo bya Congo by'umwihariko uburyo bwo gukemura mu nzira ya diplomasi akaba ashyigikiye byimazeyo iyo nzira y'ubuhuza mu gutuma haboneka igisubizo ku makimbirane mu bice biciye mu biganiro nk'uko aherutse kubyibutsa perezida w'u Rwanda Paul Kagame no wa
Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Tshisekedi. Muri Gashyantare 2024 Perezida wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo Félix Tshisekedi yatangaje ko yiteguye kuba yasubira mu biganiro na mugenzi w'u Rwanda Paul Kagame hagamijwe gushaka igisubizo cy'umwuka mubi umaze iminsi hagati y'ibihugu byombi. Perezida Emmanuel Macron yatangaje ibi nyuma yuko mu France bwatangiye bwagiye bugaragaza ko bushaka gusha umwuka mubi hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muri Nzeri 2022 Perezida Paul Kagame na mugenzi we Tshisekedi ndetse na Emmanuel Macron w'u Fransa bagiranye ibiganiro bigamije kurebera hamwe uko mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hagaruka amahoro. Abakuru b'ihugu bahuriye New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari hateraniye inteko rusange y'umuryango w'abibumbye. Mu nkuru ya Jena Afrika ibatangaje muri uwo mwaka yavuze ko ifite Jeune Afrique yari ifite amakuru yize bavuga ko Ufaransa bwinjiye mu bikorwa by'ubuhuza byo guhuza u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko amakimbirane bafitanye. Amakuru yavugaga ko muri Kamena 2022 ubwo umwuka mubi wari wifashe nabi cyane hagati y'ibihugu byombi, Perezida Emmanuel Macron yagiranye ibiganiro n'ubuyobozi bw'u Rwanda ndetse akaza kwiyemeza ko azahamagara Perezida Félix Tshisekedi kuri telefoni. Bivugwa kandi ko kugira ngo habeho ubuhuza bwa Perezida wa Angola John Lorenzo na Perezida Macron yabigizemo uruhare ndetse agakomeza gushyigikira intambwe zose zagendaga ziterwa. Bwana Omar Shukrani, kuba kenshi ibihugu by'amahanga bidashishikara mu guhuza M23 ndetse na Leta ya Kinshasa ubwo bagashaka guhuza u Rwanda ndetse na Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo, mu by'ukuri ubona ibi byatanga igisubizo? Kuki nta muyobozi ujya uvuga uti ndavugana na Bertrand Bisimwa mvugane na Tshisekedi uburyo kibakemura ibibazo? Ibi byo ubona byatanga igisubizo cyaba gikenewe ku mahoro yo mu gihugu cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo? Ikigaragara ni ibintu bigoye cyane, ni ibintu bigoye cyane, ariko nanone impamvu hari bishobora kuba bikorwa kuko babona yuko ibyo bihugu byombi ubwabyo bitari kumvikana kandi umwuka mubi ukomeje, kandi urumva hagati aho ngaho nanone kujya guhuza umutwe umutwe witwaje intwaro n'igihugu mu gihundi nawe ari umunyagihugu byabisha naho ari ahantu none mu gihe ibyo bihugu byo byahura ububona byatanga igisubizo abanyekongo mukongera mu gatekano. Ni ibintu byo bigoye cyane, ibintu bigoye cyane kuko magingo yangaye ikibazo aho gishingiye ni ku mutwa wa M23 ndetse na guverinoma ya Kongo. Yego, kugeza ubu ngubu kubirebana n'abahunga, ese bari guhunga berekeza he? Ese byifashe gute? Ndavuga muri aka gace ka Sake ndetse n'ahandi akikije by'umwihariko hari hatuye abaturage, dore ko urabambwiye ko hari bamwe mu baturage bari bamaze iminsi bagaruka mu byo bazi ko hagarutse ituze. Urebye n'ubundi guhunga bisa naho bitakiri byinshi cyane bitewe n'uko umutwa wa M23 n'ubundi iyi misho bisa naho wawigaruriye ku buryo Sake mu mujyi nyirizina hatari navuga yuko hatakigera amabombe menshi, ariko nanone hari bamwe cyane cyane mu bafite ubushobozi bakomeza n'ubundi guhunga berekeza mu mujyi wa Goma, abandi kandi bagakomeza kugenda n'ubundi berekeza mu bice umutwa wa M23 uherereyemo cyane cyane ibice biri hafi yawo muri teritwari ya Mafi. Yego, kugeza magingo aya biri gutangazwa na M23 ko biri kugaragara ndetse bamaze no guhishura umugambi bafite, ibinda bivuga nshingiye kuri iyi nkuru ndagira ngo unyemerere nsomeho gake noneho nawe ugaruke noneho tubwire amakuru yo kuri terre. Yego, n'ubuyobozi bwa Alliance Fleuve Congo Bar M23 bwabwongeye kuvuga inzozi zabo kuri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ejo hazaza. Ibi ni ibikuye mu nyandiko zashyizwe ku rubuga rwa X na Lawrence Kanyuka, ni umuvugizi wa M23 mu bya politike akaba n'umuyobozi w'itangazamakuru n'itumanaho muri Alliance Fleuve Congo, aho yagize ati ibice bimaze kubohozwa n'ingabo za AFC Bar M23 birimo gukora cyane mu guhuza abaturage batandukanyijwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa.
Nimujya yakomeje agira ati abaturage b'abanyekongo baruzwe kwangana kandi bibabiruzwe n'abanyapolitike ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo hakaba hari abenegihugu bamwe bafatwa nkabo mu cyiciro cya kabiri cyangwa icy'abanyamahanga. AFC/M23 yiyemeje kurinda abasivili bahohotewe n'ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi Tshilombo bakoresheje FRDC, FDLR, Wazalendo ndetse n'ingabo z'Uburundi n'abacanshuro. Akaba rero yagaragaje ko kuri ubu ngubu bazakora ibishoboka byose hakazaboneka Kongo nshya. Mu by'ukuri uku kuvuga ko bagiye gukora ibishoboka byose bakaba bagira ibintu babisubiza mu buryo biri gukorwa gute abaturage barabyakira gute bwa na Omar Shukrani. Bo ikiriho mbere na mbere ni ibintu bigaragarira mu bice umutwawe mu ventura wigaruriye, kuko hari ibintu byinshi byakomeje gusubira mu buzima. Navuga nk'amashuri, navuga nk'ibitaro, navuga ibindi bikorwa remezo bitandukanye, navuga ubuhinzi n'ubworozi bukomeje n'ubundi kugenda neza mu bice umutwawe mu ventura ugenzura. Abaturage rero barabyishimiye cyane, barabyishimiye kandi bakaba banakomeza guhabwa disikuru n'ubundi zikomeza kuruta yuko ari abanyekongo bose batagomba kugira amacakubiri. Ibyo ngibyo rero bikaba ikintu cyiza cyane kivuzwe n'abafite inshingano, kuko bisa n'aho ari ibintu byari byarirenganyijwe imyaka n'imyaka. Yego, kugeza magingwa ya M23 yo ikomeje kugenda igaragaza ko yiteguye kuba yakora ibishoboka byose Kongo itekane. Ubundi mu by'ukuri kugeza ubu ngubu ku ruhande rwa FRDC, FRDC bo mu nama ikoresha cyangwa se mu bice bigenzurwa na FRDC, ubundi mbwirwa ruhame zivugwa n'abayobozi kenshi zibanda ku kibwana Omar Shukrani. Bo urebye imbwirwa ruhame kenshi na kenshi za guverinoma zo usanga zigaruka cyane, ugasanga abanyagihugu bamwe ni abanzi b'igihugu, ugasanga niko bitwa, ugasanga baragaruka ku moko, baragaruka ku macakubiri, ugasanga mbese mu by'ukuri hari bimwe abaturage batisangaho. Ubwo rero bumva bitandukanye na disikuru umutwawe mu ventura ukomeza kugenda itanga. Yego, kugeza magingwa ya n'ubundi M23 ikomeje kuba yagaragaza ko Monisco yamaze kwivanga muri iyi mirwano iri kuba. M23 iri gushinja Monisco ko iri gutiza koalisiyo ya FRDC ibirindiro byayo. Kuri uyu munsi imirwano yabayeho byagenze gute? Monisco iri kwitwara gute? Bo Monusco urebye ikomeje n'ubundi bikorwa byo gukomeza gufasha umutwe wa cyangwa se nagari umutwe ni koalisiyo yose ya FARDC. Bakaba bakomeje kubakorera cyane babafasha mu buryo bwa puringi bwo gukura ingabo cyane cyane izagiriye ibyago ku rugamba, ndetse no gukomeza n'ubundi ibikorwa byo gukomeza kwigisha, gutanga amahugurwa ku basirikare ba FARDC n'ibindi byinshi nyine bakomeza gukora cyane cyane yonda atari no mu bikorwa n'ubundi bishyigikiye intambara gusa, ahubwo ibisanzwe n'ubundi bari basanzwe bakora. Bivuze ko n'izo nkomere utubwiye ko ziri kuzana igunwa igoma, Monusco iri kugira uruhare mu kuba bahabageza cyane rwose cyane, ni ibisanzwe. Yego, kugeza ubu ngubu hari urwego rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rwitwa Wazalendo, rwo byifashe gute? Ese uyu mutwe update zihari waduha ni izihe? Dore ko kenshi wagiye utubwira ko benshi muri aba Wazalendo bahugiye mu bikorwa byo gusahura ndetse no kugira n'abaturage. Update zihari ni izihe bwa na Omar Shukrani? Ntabwo bumvishe neza network igize ikibazo. Wazalendo ni umutwe wa gisivili, umaze iminsi utubwira ko yari umutwe kuri ubu ngubu kenshi uri guhugira mu bikorwa byo kuba wasahura abaturage, wagaragara mu bikorwa bibangamira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ndashaka kukubaza update zawo kuri uyu munsi mu gihe mu gace ka saa cumi uri kwaka. Wazalendo urebye ibikorwa bya n'ubundi ni ibyo gukomeza akwangiza imitungo y'abaturage, ni ugukomeza kandi nanone gukomeza intambara yayo hagati ya M23 ndetse na FARDC bafatanyije. Ubwo ibikomeje kubangama, nubwo wenda ubona yuko ibice byinshi
byari bibangamiwe cyane n'umutwa wa Emowa wa Zarendo, umutwa wa Emuventura wagiye ukunda kubakura monete, naho bamenye yuko bakora ibikorwa nk'ibi ngibi bakaba bagenda babakura. Ariko n'ubundi ibikorwa byabo byo gukomeza gusahura ndetse no gukomeza kugirira nabi bamwe mu baturage bavuga cyane cyane ururimi rw'Ikinyarwanda, navuga ko bigikomeje by'umwihariko nko mu mujyi wa Goma, niho ugenda ubona yuko bikomeye. Bwana Omar Shukrani, reka dusore zanga tugushimire cyane ugukomeza tubera imbono ugende utwa updating no mu yandi makuru mashya kubiraba bigezweho ku mirongo y'imbere y'urugamba. Murakoze.